Hello abakunzi ba Kigali Movie Show 20, icyo ngusaba ni ugukora subscribe, like, share and comment kugira ngo ibintu byose bikomeze bigende neza cyane umunsi ku wundi. Nk'uko mubizi neza, ntabwo tujya duhwema kubereka ibyiza bigezweho. Ibyiza bigezweho murabibona. Ibyo ni bike yatwerekaga hake kasha. Yanteye ubusambo. Kuva hasi kugera hejuru. Garagaza aha. Umukobwa aramforme kabisa. Umva kampani muri rib ziri gutuma narebamo neza. Uri gutuma udashinwa neza, mumeze neza. Kasha, ugiye gutangira utwibwira rero mu buzima busanzwe. Rega hari abantu baba bagukumbuye. Ya. Hmm? Mu buzima busanzwe. Uravuga cyane ariko. Ya, mu buzima busanzwe umusore wanyu Kasha. Kasha. Ya. Kasha Makokero. Ba diaspora rwose. Kasha, ko niba uhagaze icyana kimeze neza man. Umunsi byane. Byakurenze. So umukobwa uri ku ruhande rwawe, ndavuga ni buryo bwawe, umukobwa yitwa nde? Muko watwibwiye? Njyewe banyita Berize. Berize, ko ndeba utari muri mood, bimeze bite? Meze neza. Umeze neza? Amazina asa ni Berize gusa? Nishimwe. Ishimwe Berize. Berize, ugiye kutubwira impamvu waje kuri Kigali Movie Show 20. Ni ukubera iki waje nk'umutumirwa w'uno munsi? Naje. What? Ntabwo ndi kumva neza. Nyine twaje tuje kuganira n'umuhungu. Uramukunda? Turakundana bya danje. Murakundana? Ya. Biragaragara ko hagati yawe nawe hari urukundo. Cyane. Urabona atari umune. Ni wane. Kasha. Yo. Mwana, nawe usigaye unzanira ibyana bya danje rero, ngiye kukwigaho. Tugomba kuhashumika wakinga. Ariko ni byiza, biba binashimishije kuba wasanye ni Berize. Berize, ni iki utuzaniye muri Kigali Movie Show 20? Kuza tukabakinira ibintu bifite gahunda. Na bya bintu mukunda mwabintu. Bya bintu by'iki n'iki? Ariko man, niko nabonye ikina. Ntabwo ukina porno. Basomanye mu kiganiro. Abakunzi ba Kigali Movie Show 20 muturebere basomanye mu kiganiro. Ariko mfite umva genda bizi neza umva ukina porno. Niba filime zawe zerekeye ibintu bya porno utubwize ukuri. Ukina porno no ukina porno? Nta porno nyina. No kuntu mbikumbuye. Gukina porno se? Wapi? Umva wari wakina porno wowe? Oya, ntabwo nari bwayikina. Ujye wifuza kuyikina? Oya. Wari wayireba? Oya, ntabwo twazireba reka. Porno ni iki? Iyo bavuze porno wumva iki? Porno nyine ni amashusho y'urukozasoni. Umva abantu nkatwe ntabwo twakore. Ntabwo mwakora ibintu by'urukozasoni. Reka rwo twabikora nk'umugore n'umugabo. Mwese ko mbasanze muri West House murimo mubikurikirana bimeze bite? Byihore ni yari po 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 po. Numvaga bivuga. Man, nanjye ahubwo byavuze. Numvaga ari pyasu pyasu. Wumve ngo ntabwo ureba aka kamenya se wakira. Yanryohereje. Yakuryohereje? Navuze nese muri Ghost House ko nzi ko basakaza ibintu byiza cyane, nkaba nsanze uburiri bwavuye byagenze bite? Amabati yarapfumutse. Abubatsi nsanze uburiri buri kw'amazi. Abasakaye basakaye nabi. Basakaye nabi. Mwanyangiriye ku buriri. Man. Nyine imvura yaguye. Inde wakunyagiye? Wamunyagiye? Oya. Ntabwo namunyagije. Ntabwo wigeze umunyagira? Wabona ari amabati yenda yatobotse. Basigaye uruganda rwarakoze rusigaye dukorera imyenda ifite utuyungi dutuma turebamo indani. Hasi uri kubibona? Uretse gatoya. Hari ibintu ngiye kubona ndabizi. Ibihe? Ibintu wari ukozeho. Ibize? Ntabwo wabikoraho uri umuntu ubonetse wese uretse njye. Uretse wowe, ariko uteye neza cyane. Uzi ko nawe buriya ukozeho ntabwo ucyamara. Nkozeho ntabwo nshya. Washya. Kanerekane nakoze. What? Ariko izo ntoki ntabwo ari Umva man, uzi ko buriya washaka undi boss. Ese ko nawe mwakunje, kuki mudashaka ko tuganira? Man, nuko nyine uri kuzana ibintu. Uyu munsi turi muri weekend, murumva mumeze gute? Weekend. Mwasohokeye muri Ghost House. Ghost House yabakiriye gute nk'uko musanzwe muyizi, kugira ngo nabone dukomeze ikiganiro cyacu cy'uyu munsi? Ewana shiri babwire. Nyine urebye batwakiriye neza, ibintu byose. Ongera ijwi, ongera ijwi. Batwakiriye neza, ibintu byose biri ku murongo. Biri ku murongo. Bakimara kukwakira, ikintu wese ubona cya mbere ugomba kwitaho ni igiki? Ni ukwita ku mugabo. Reka nabafataga ntuza inyuma, mbona umugabo umufashe neza cyane. Aba yamfashe neza cyane. Yagukoreye iki wumva wishimiye kano kanya? Byose yabikoze. No hasi yahageze hose. Niwere ntariho. Niwere yabikurikiranye. Kasha wabikurikiranye? Ntabwo uri kumva n'ijwi kuri kunanirwa gusohoka. Imbaraga wazitakaje cyane. Ese izo mbaraga muba mwazitakaje ku biki? Izo mbaraga nyine tuba twagiye guhigira abagabo. Tuba twagiye kubahigira. Mukaza muri Ghost House mugatakaza imbaraga. Abakunzi ba Kigali Movie Show 20, mubyumve nabe, Ghost House ni hoteli yakira abantu neza. Ntabwo yakira abantu kugira ngo itume batakaza imbaraga. Ikiganiro turimo kano kanya rero, murabizi neza ko tubazaniye abatumirwa benshi cyane bagiye batandukanye. Ubushize twabazaniye umutumirwa, n'uyu munsi tubazaniye undi. Niba warakunze abatumirwa bacu uyu munsi, cyangwa se tugenda tuzana kuri Kigali Movie Show 20, cyo ngusaba ni gukora subscribe, like, share and comment kugira ngo buri kimwe cyose kigende neza cyane umunsi ku wundi. Sakim, tubwire, Kasha, tubwire ni ryari dukeneye amafilime, kuko uri mu biganiro gusa, filime iri hanze ryari? Umukobwa yashaje gukina mu filime, cyangwa se dusobanura impamvu uno mukobwa ari kugaragara kuri Kigali Movie Show 20? Ya, ukuvuga ngo icya mbere na mbere ndabanza gushima abadiaspora mudukurikirana, munadutera n'inkunga yo kuba mwadukurikirana no kuduhuza n'abandi mu bihugu bigiye bitandukanye. Dukomeje kubashimira cyane cyane, murakoze. Turongera gushimira n'abanyarwanda muri rusange bakunda gukurikira movie zacu zigiye Kigali zitandukanye. Movie Show. Movie zigiye zitandukanye kuri Kigali Movie Show 20, 20. n'ahandi mwagiye mumbona. Icyo nabagezaho rero, mvuga ngo muri iyi minsi twari turimo gutegura ibintu bya movie. Ikintu cy'amafilime, ewana turi kugitegura neza cyane cyane cyane. Uyu mukobwa aje guhindura ibiki muri Kigali Movie Show 20? Yababwira. Watubwira icyo uje guhindura muri Kigali Movie Show 20? Natubwire we nka boss wacu. Ya, ikintu aje guhindura. Kuvuga ngo kumuzana hari icyo wari wamubonyemo kugira ngo umutumire muri Kigali Movie Show 20. Ya. Impamvu irahari byanga bikunda. Impamvu irahari, ni umwana mwiza kandi ni n'umwana ubikora, ni n'umwana ubasha. Umwana ubasha, abasha kubikurikirana. Cyane. Cyane rwose. Wabonye afite impano. Urumva ni umuntu wirekura, no ku gitanda yakwirekura. No ku buriri yakwirekura. Ese baramutse baguye role yo gukinira mu buriri, wakina? Ya, ntakina, nta kibazo. Yo mu buriri yo gusambana. Gusambana, ntabwo role yo mu buriri. Kurongorana nyine. Byaterwa n'iyo ariyo, apana kurongorana. Gusambana ariko wabikina? Gusambana, ntabwo nabikina. Batari kukugaragaza se hasi.